Ako gandara sinjye musore wambara neza hano. Ceinture hano, ceinture 25 mille. Ipantaro do, ceinture yerekana neza sha do, kana yerekana neza ceinture, nayibonye, 25 mille. Ipantaro 15 mille, ishati 15 mille. Turacyamanuka ku nkweto, inkweto 150. Ubwo tugeze ku nkweto 150, tugeze ikote 50 mille, urumva kuko rifite n'ipantaro yaryo. Sengre bitanu, urumva sengre bitanu, ubwo twashyiraho hasi n'unuze bibiri. Isaha nibagiwe no kwambara isaha shaka muganga diveriseri, isaha nayo 10 000. Ubwo urumva amafaranga yose mba nambaye. Ubwo rero murashyiraho ya Samsung yanjye ibiteretse aha ngaha. Yego, nawe murashyiraho ya Samsung yanjye ibiteretse aha ngaha, kandi mwibuke ko ibintu hafi ya byose ndabihindura, ntabwo ariko buri munsi nza meze gutya, ndahinduranya buri munsi, ndahinduranya. Mwumve amafaranga mba mpagaze. Hanyuma udukobwa twagira amasibiri tumwe tutaramenya no gukaraba neza ngo tugire isuku, bambaye imbata bize gute bebe shishu mbere Karitasi. Mwe muzi amafaranga mba nashoye cyangwa kugira ngo ngende ayatoragura? Ndashora, iyi ni investment. Mwitonde, mwitonde guys, mujye mukeneye amafaranga atari ayanyu. Uriya umuntu yakeneye amafaranga atari ayabikiniramo ibintu bakabyangiza. Cyemba nakoze investment y'amafaranga yanyu menshi afatika kugira ngo mugaragare gutya. Wagize umukobwa akaza ari hariya yize maternelle, nayo ntiyayirangiza neza, aragira araje ngo gakeneye inkwano ku kwambata, ngo ukeneye kugira ngo witwe porofeseri muri iki gihugu kirimo abantu bakomeye, harimo abavuye iriya kandi n'amaguru, bahetse imbunda, baje gushaka inuzu kugira ngo babe baje gukina. Ntabwo hano, ntabwo kugira ngo uzitwe porofeseri ugomba kuba ubimerita, ugomba kuba warabikoreye, ugomba kuba usa nabyo, ugomba kuba ubikorera, ugomba kubiharanira, ugomba kubisigasira, ugomba kubirinda, ugomba no kubihesha agaciro. Vugira utamena sike, vugira utamena shaganara. Niyo mpamvu rero porofeseri iyo ndahangaha buri usanga buri mwana w'umukobwa wese aricara akaba ati: "Wow, dore umusore mwiza, dore buri kimwe cyose." Bakicara bakagira, ariko ntabwo baba bazi ngo biva hehe, bituruka abana b'inyenda hariya. Porofeseri mbataza baha amawayiza kwa ujumura, nze mbaha amawayiza rwose. Ubu ngubu ngomba kubaha amawayiza rwose, umwe kuri umwe rwose, ku murongo wese bakubita amawayiza mwese, inshuka zikabafata. Hari niba ngo zimufate, zimufate rero ko bimisa zimufate. Bajya twagiye n'inshuti y'abana, turava mu nshuti y'abana, duhita tugaruka twamamaza, turava kwa.